ibyo bihe kandi ni nabwo ku rundi ruhande Sasha Obama akaba umwana wa Maria Obama yagaragaye mu mashusho ari gusomana bya nyabyo umunwa ku munwa ururimi kurundi umusore byakitswe ko bakundana kandi ko gusomana byabereye mu ruhame aho buri wese yabateraga imboni ariko ntibagira isoni. Reka twubika amacupa twegura inyandiko. There's 11-year-old Sasha still squirming like a little girl, but growing up right before our eyes. Mu minsi mike ishize nakugejeje icyegeranyo cyariye ku bakobwa babiri ba Barackobama na Michelle Obama. Abo ni Maria Obama na murumuna we Sasha Obama. Nari nabakubwiye byinshi ku mibereho yabo uko babayeho udushya twabo twose ndetse na byinshi byabavuzweho mu bitangazamakuru byose byo ku isi ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Gusa kuko bari babiri kandi kwavugaho bose nabakubwiyeho mu buryo bwinshi amake kugira ngo ncungure iminota n'igihe cyawe. Gusa ku uyu munsi kingaruye si ukongera kubakubwiraho bose, ahubwo noneho ngiye kubwira umwe wenyine nkubwira ibye byose akantu ku kandi nta na kimwe nsimbutse. Uyu munsi reka tuvuge kuri Sasha Obama, umukobwa w'umuhererezi cyangwa se bucura bwa Barack Obama. Be proud of what she's done, because I think that's the most important thing for a human to do is to be proud of themselves. Mu buryo bwihariye ngiye kukubwira byose byaranze ubuzima bwe, amateka ye kuva avutse kugeza uyu munsi ubwo ari inkumi y'imyaka 22 y'amavuko. Uyu mukobwa nyuma yo kuva muri White House ubu abahe akora iki, abaye hate mu buzima bwa buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Sasha Obama mu by'ukuri ni muntu ki? Wageze kuri Rwanda Today nitwa Oscar Dushine ngo ahikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu turi kuganira kuri Sasha Obama, umukobwa muto cyangwa se umuhererezi bucura bwa Barack Obama n'umugore we Michelle. Benshi muri twe tuzibuka abakobwa ba Barack Obama na Michelle bakuriye mu maso y'isi yose mu gihe cy'imyaka 8 papa wabo yamaze ayobora Amerika muri manda ebyiri. Ubwo binjiraga muri White House Sasha yari afite imyaka 7 gusa, akaba ariwe mwana muto wabaga muri White House ibintu byaherukaga kuba ku butegetsi bwa John F. Kennedy. Maria we icyo gihe yari afite imyaka 10. Nyuma yo kuva muri White House muri 2017 umuryango wa Obama wagiye kubaho mu buzima busanzwe kimwe n'abandi banyamerika bose. Mu gushyingo 2022 mama wabo Michelle aganira na Today Show yavuze ko abakobwa be bombi babana mu nzu imwe mu mujyi wa Los Angeles. Ku itariki ya 4/8/2023 Maria na Sasha Obama bagaragaye bari kumwe n'umuraperi Drake mu birori mu kabyino kitwa The Bed Street Club ko muri Los Angeles nyine. Ku itariki ya 10/6/2023 yari isabukuru y'amavuko y'imyaka 22 y'uyu mukobwa ndavuga Sasha Obama. Uyu wabaye umwaka mwiza cyane kuri Sasha werutse no kurangiza amashuri ye muri University of Southern California USC. Ibi bikaba byarahuriranye n'ibihe byo kwizihiza isabukuru ye y'amavuko. Papa we Barack Obama, nyina Michelle na mukuru we Maria bari bari muri ibyo birori by'agatangaza batewe ishema no kwitegereza Sasha azamuka kuri stage yambaye ikanzu nziza cyane ahabwa impamyabumenyi ye ya kaminuza. Nubwo iby'ejo hazaza he bitari biri mu mutwe we na gato ubwo ari muri ibi birori, ariko abafana be bari batewe amatsiko cyane no kumenya icyo ateganya gukora nyuma yuko arangije amashuri. Sasha wize psychology ubu abana na mukuru we Maria baba yitwa Brentwood muri California. Mu mwaka wa 2021 ubwo Maria Obama yari amaze guhabwa impamyabumenyi yavanye muri kaminuza ya Harvard yafashe icyemezo cyo kwimukira muri California kugira ngo abashe gukomeza umwuga we wo kwandika filime. Hanyuma y'imyaka 4 bavuye muri White House. Icyo gihe rero murumuna we Sasha bakundana kubi ntabwo yazu yaje guhita zinga ibikapu akajya kubana n'umukuru we. Bakunze kugaragara barya ubuzima aho bakunze gufotorwa bishimanye n'inshuti zabo bari mu birori bidashira bakina imikino yo kuzamuka ku misozi ya Hollywood ibizwi nka hiking baryohewe cyane n'ubuzima muri California. Ariko se mu by'ukuri Sasha Obama ni muntu ki? Reka twinjire mu buzima bwe nkubwire akantu ku kandi.
nubwo benshi muzi nka Sasha Obama ariko amazina ye nyayo ubundi ni Natasha Obama. Yavutse ku itariki ya 10/6 muri 2001. Yavukiye mu mujyi wa Chicago muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mukobwa ni umufana ukomeye cyane wa One Direction, ndetse umunsi umwe yigeze kwiziriza isabukuru ye y'amavuko mu gitaramo cy'aba bahanzi. Nubwo ari abana ba Perezida wa Amerika, ushobora gukeka ko ari abatesi bateteshejwe bagahabwa buri kimwe cyose, ariko nyamara siko bimeze. Ubwo uyu Sasha ababyeyi be bamufashije kubona akazi gasanzwe ubwo yari akiri muto arangije amashuri yisumbuye, aho yakoraga muri resitora mbere yo kujya gukomeza kaminuza, ndetse yanahembwaga amafaranga make cyane ugereranyije n'ay'abandi bakozi bahembwaga. Ubusanzwe ngo Obama atinya umugore we Michelle. Uyu mukobwa wabo Sasha rero ngo yaje ari fotokopi ya Michelle neza neza, barasa cyane ndetse banitwara kimwe. Ibi rero bituma Obama atinya umukobwa cyane nk'uko atinya Michelle. Ubwo bari bakiri muri White House, Sasha na Maria Obama bari babaye mu buzima bwo kubakanira bikomeye ku buryo batari bemeye no kureba televiziyo nijoro. Hari amasaha bari bemerewe kuyireba n'ayandi bari bategetswe kureka ibindi byose bagasubiramo amasomo yabo. Ikindi wamenya ni uko Sasha ari umwana wakundaga kwiga cyane. Umunsi umwe rero imbuga nkoranyambaga zacitse urondogoro ubwo byagaragaraga ko Sasha Obama atarahari mu birori by'ijoro rya nyuma byo gusezera kuri se nka perezida w'igihugu. Abantu bose ntiyumvaga ukuntu ashobora kubura mu birori nk'ibyo by'akataraboneka, ari nako bakomeza kwibaza aho yari ari. Nyuma yaho umunyamakuru wa CBS yatangaje kuri Twitter ko uyu mwana atari kwitabira ibyo birori bya se bya nyuma muri White House kuko yari afite ikizamini yagombaga kwigira. Nyina Michelle Obama nawe yaje kubyemeza mu kiganiro cyitwa The Tonight Show, aho yagize ati yari afite ikizamini cya nyuma yagombaga kugitegura neza. Rero ibi byerekanye uburyo icyitwa uburezi ari ngombwa cyane mu rugo kwa Obama, n'uburyo nta rwitwazo na rumwe wabona rwo gusiba ishuri. Sasha yarize araminuza ndetse yanavanye icyo nakwita nk'agahigo k'umuryango we, kuko benshi mubugize bajyaga kwiga muri kaminuza y'ikirangire mu isi ya Harvard, ariko we yahisemo kujya kwiga muri kaminuza ya Michigan. Uyu ni umukobwa kandi ibyamamare byinshi byo muri Amerika bikunze gushimira akazi kwambara neza. Kugeza uyu munsi Sasha Obama akoresha imbuga nkoranyambaga, ariko biragoye kumenya izina akoresha ku mbuga nka Instagram, Twitter, Snapchat n'izindi. None se ku bijyanye n'ubuzima bw'urukundo, Sasha Obama ahagaze ate? Sasha Obama byavuzwe bwa mbere ko ari umuhungu bari mu kigero kimwe bakundanye, ariko urukundo rwabo nta byinshi rwigeze ruvugwaho. Nyuma y'uko bavuye muri White House, Sasha Obama n'umusore bakunze kugaragara bishimanye, basohokanye ndetse bari kubyinana. Bivuga ko uyu musore waba arabaherwe cyane, ariko nta yandi makuru menshi arenzeho ye yigeze amenyekana. Aba bombi higeze gushira igihe kinini bivugwa ko batandukanye, ariko muri uyu mwaka wa 2023 mu kwezi kwa kane aba bongeye kugaragara basohokanye, aho bagaragaye bishimanye cyane. Mu mezi make ashize nibwo mu bitangazamakuru byose byo mu isi no ku mbuga nkoranyambaga hasakaye ifoto y'umukobwa muto wa Barack Obama, Sasha Obama, w'imyaka 22 y'amavuko, arimo atumura igitabi. Ni ifoto yaherekanijwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, birashoboka ko nawe yakugezeho. Ni ifoto yavugishije benshi bacika urondogoro kuva i Los Angeles muri Amerika kugera i Kigali mu Rwanda. Sasha Obama yari arimo yitumurira itabi mu muhanda rwagati ku ka Rwanda rwose ntacyo yitayeho. Ni ifoto itaravuzwe rumwe, bamwe batuye umukobwa ni ikirara, imico ye ni mibi rwose, ntabwo ikwiriye umwana w'umukobwa by'umwihariko uwahoze ari perezida wa Amerika. Abandi nabo bati ibyo nta gitangaza kirimo rwose, ndetse kunywa itabi nta mwaki y'amabere.